Tonso. Nayikoreshaga. Nayigurisha. Wabyemeje? Wabyemeje. Ahubwo ni Samusoni rero. Aja. Aho ngaho uriya. Ubundi ujya uvugisha kuri nk'umuntu w'umugabo ko wambwiye ngo ni ingurube y'ishashi nkuru yakima nkaba ndeba ari utubwana, ubundi si ugurisha niyihe muri ziriya? Umugore yaranjengereje. Ariko ubundi utangiye gusaza kandi nzi ko ukiri muto. Umugore yaranjengereje yirirwa nkubita nkubita nkubita. Vayo nkwereke amafaranga ingurube nashimye n'amafaranga. None rero ndashaka kuta. Ubundi nkwereke amafaranga. Ubundi rero kera nibyo nakubwira urumva. Yego Samusu. Njye ndabona. Urahitamo imwe yonyine. Sha amafaranga mfite rero, amafaranga mfite aranyemera kugura ingurube kandi nabwo idahenze. Ntacyo. Amafaranga ni urama angahe? Urabona ko ifite n'ibyatsi. Hari wowe ucira se ninjye uri bucire? Ni wowe ucira. Ngenda guca amafaranga 100,000. 100,000. Iyi ngurube si byara inka? Iyi ngurube ibyara inka cyangwa igira irakamwa ku buryo wambwira ngo uranca amafaranga? Urama angahe nyine we mbwira? 13 by'amanyarwanda. Amafaranga ngiye ngomba gufata mashyashya. Ninafata amafaranga 70,000. Rero ndumva inzira urimo uracamo nta hantu izahura. Uraca ibumoso ugaca iburyo. Niba ufite gahunda reka nguhe amafaranga 20,000. Mubwire niwumvishe ikibazo nagize. Mfite ikibazo cy'uko nshaka kwigendera. Uno mugore ndamutanga. Aranjengeje pe. Aya make. Umugabo n'uhangana n'ibibazo amake yanyuma 20,000 nibyo nakubwiye rega ntabwo urayemera we yemere ahubwo ishyure inoti kubita hasi sha. Sasa rero njyewe nari ndimo ndasudira inzugi kwa Mulisa. Ubwo ngo ko nta kibazo ndabafata. Nsudira inzugi kwa Mulisa hari umukire waduhaye komande njye na boss. Nza ngo waje uyafite. Njye ndaje amafaranga ngende nyaza. Njye nifite ikibazo shaka muto. Humura ni iminota mike ariko nkaba ndagarutse. Umva. Ujye witabuka nyamuneka. Ndatabara ngo ngaye gutinda ntugaye. Umugore nawe ufitanye. Mbona mweto w'umugore rakazanye gushira none nigendera. Nana nawundi yongeye. Hegwa ki nkubita. Arigendera rwose n'ubundi. Uvuze guki? Ndavuze ngo ngiye kuyigurisha. Amagambo uvuze? Hako ngiye wazizanye. Ngira ngo riraba ari irindi uvuze tuvuze kuri ziriya ngo. Kuko bitabaye ibyo. Umva. None umva ko numvise ivyishe ndagukubita. Hahandi. Noneho bakujyana mu bitaro. Faisal. Hakumva bayinkize. Samusoni amapara. Ziriya ngurube. Wibuka ko twavanze umutungo yewe. Ugenda ugeshaka jye kamwe k'ibigori ugurisha narakwihoreye ukagira ngo. Watwe ntunkore mu bwonko. Turumvikana. Birangiye ndi umugabo wambaye nawe. Umva madare kamubwize ntuze kumva yinshinze. Kare ni igice cyarishimye. Urya igisheke. Ushaka ko dusubira mu gakino? Akaye gakino. Aho sha kumva rumva ufite amarere maremare. Ariko ubundi uziko uzi yuko umuntu yagukubita. Sha. Mana we urarukinga. Ndayigurisha. Sawa. Urambuye. Mana yanjye. Ariko sha urabizi reka nzanyure kwireba. None ndakunigira mu nzu. Ndakunigira. Ahubwo niyo mfite kuntu aho nakugurisha. Aho nakugurisha nayo nakugurisha. Kagehera. Ibigori ndabigurisha. Wenda bari yogeye ko ndimo kwanika ibigori ku irembo hakinguye. Sohoka. Akakubita inkuba. Kamubwire. Umva nkubwire. Basa musaza neza. Najya sinabuzwa. Njya kubasa musaza ni agure ziyaguru. Aba umutoga.